ndabasuhuje nitwa Ismael Mwanafunzi. Ku itariki ya 22 z'ukwezi kwa kane, isi yose yizihizaga umunsi mpuzamahanga wahari w'isi. Ni umunsi wizijwe ku nshuro ya mbere ku itariki ya 22 z'ukwezi kwa kane mu 1970. Ingingo nyamukuru izirikanwa mu kwizihiza uyu munsi ni ukurengera ibidukikije aho biri hose mu isi, nk'uko wari umusenateri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika watangije uyu munsi Bwana Gaylord Nelson yabyifuje agitangiza uyu munsi. Ibi byose babikora kubera ko bavuga ko umubumbe wacu uri mu kaga bitewe n'uko ubwinshi bwacu butuma twangiza ibidukikije ku muvuduko munini, bikaba bitazatinda kutugiraho ingaruka nk'uko raporo ya UNESCO yo ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa gatatu mu 2025 yagaragazaga ibidukikije uyu munsi bihagaze yabivuze. Ibi byose bikorwa kubera ubwinshi bwacu kuri uyu mubumbe dutuye turenga miliyari 7. Aka kanya ushobora kubura ahantu hari hose ku isi uri mukora imwe mu mirimo yawe ya buri munsi. Buri munsi tubyukira mu nyubako zimwe tukirirwa dukora imirimo isa n'iyo twahoze dukora ejo kugira ngo tubeho nk'uko twabaye ejo hashize. Nyamara birasa naho buri munsi mushyuza n'ibyawo, birasa naho hari ikintu cyahindutse. Mbere twabagaho mu buzima busa n'ubwisanzuye, uyu munsi imibereho yacu ipanze ku murongo udahinduka, bishatse kuvuga kwaguka, kwiyongera. Uyu munsi turi miliyari 7 kuri uyu mubumbe. Umubare wacu wikubye inshuro 2 mu myaka 45 yonyine ishize. Loni ivuga ko mu mwaka w'2050 tuzaba twariyongereyeho 30%, dusigaye turi miliyari 8.9 mu isi. Urebye imibereho, imiturire n'ubucucike bwacu ku isi, hari ababona ku isi yamaze kugeza ku gipimo cy'abantu ntarengwa igomba gutunga. Abahanga mu miturire bemeza ko isi idafite ubushobozi bwo gutunga abantu bikubye kabiri abitunze uyu munsi. Ni ukuvuga ko isi idashobora gutunga miliyari 14 z'abantu. Gusa niba uyu muvuduko turimo kwiyongeraho ukomeje uku, ibi bizatubaho nubwo ntawe uzi igihe bishobora kuzabera. Umunsi tuzisanga twikubye kabiri mu isi, nta kintu kiyongereye ku ngano yayo, nta kintu kiyongereye ku mazi dukenera, nta kintu kiyongereye ku mwuka duhumeka, nta n'ikiyongereye ku biribwa turya. Bizagenda bite? Ibi ni ibitekerezo by'abahanga mu gukeka ibishobora kuzabaho bashingiye ku byo babona ubu. Narebye filime mbarankuru yitwa Ici la population mondiale double. Nanasomye ubushakashatsi bwa Marcel Lachivier wo muri kaminuza ya Paris. Ubushakashatsi yise Les projections avant l'époque contemporaine. Muri ubu bushakashatsi iyi ngingo tugiye kuvugaho Lachivier ayivugaho guhera kuri page ya 28. Ikaze. Iyi si ntabwo yaremwe imeze uku. Isi ibona izuba bwa mbere ntabwo yahasanze abantu, ahubwo abantu nibo bayisanze aha. Mu mwaka w'2560 mbere ya Yesu Kristo, ubwo hubakwaga piramide zo mu Misiri, iyi si yari ituwe n'abantu 30 million. Hashize imyaka 400, ubwo hubakwaga umujyi wa Londres, abatuye isi bageze kuri miliyari ku nshuro ya mbere. Hashize imyaka 80, hatangiye kubakwa umujyi wa Londres, abatuye isi bari bamaze kugera kuri miliyari 2. Umuvuduko munini byumvikanira buri wese. Ejo bundi mu 1975 abatuye isi bari bongeye kwikuba kabiri bamaze kuba miliyari 4. Kuva icyo gihe umubare w'abatuye isi ntiwasibye cyangwa se ngo ugabanye umuvuduko mu kwiyongera kwacu. Ubu ndajya gusoza iki kiganiro mu isi havutse abana 1938. Kugira ngo mbone uyu mubare, nafashe umubare w'abana 4.41 bavuka buri segonda nk'uko bivugwa na UNICEF. Nkuba 60 mbona abana bavuka buri munota umwe, maze mbikuba na 30 mba mbonye abana baza kuba bavutse mu minota 30 igiye kuza. Buri mwaka ku isi hiyongeraho abantu bakubye inshuro 10 abatuye umujyi wa New York, kandi New York ituwe n'abantu 8,845,837. Uyu muvuduko nukomeza gutya nk'uko abashakashatsi babivuga, umubare w'abatuye isi uzikuba kabiri mu myaka 59 igiye kuza. Ibi nibiramuka bigenze uku, tuzagira ibibazo byinshi cyane. Benshi bavuga kuko tunga n'uyu munsi bihagije rwose ku buryo nta wundi muntu n'umwe dukeneye ku isi. Nituramuka tubaye miliyari 14 ku isi, buri gihugu cyose kiri kuri uyu mubumbe kizakorwaho n'ingaruka. Tuzaba dutuye mu mubumbe udashobora kwihaza mu kintu na kimwe usibye kuba turi benshi. Abantu bose bari muri iyi si dukeneye ibyo kurya n'amazi, buri wese kandi muri twe akeneye kubona igisenge hejuru ye. Ibihugu byose mu isi bizaba bifite amasura mashya. Muri buri gihugu buri mwana uvutse azajya barurwa, kuko buri wese uvutse bizajya bifatwa nk'inkuru mbi kurusha uko byakabaye impundu.
ibihugu byose bizashora amafaranga mu kubaka imiturirwa. Ibihugu bimenyereye ubwubatsi nk'Ubushinwa bizaba bifite inyubako zipima metero 800 z'ubutumburuke. Ku isi hose hazaba huzuye amashantiye y'ubwubatsi kugira ngo miliyari 14 z'abantu zibonaho kurambika umusaya. Imijyi ikomeye nka Los Angeles iherereye hagati y'imisozi n'inyanja bazaba babyaza umusaruro buri kabanza kose katubatse bakubakaho gutuza abantu. Ibice byubatsemo ibikorwa rusange nka za stade nabyo bizubakwamo gutura. Abarishitekite cyangwa se bamwe bakora imbata z'amazu bazaba bakorera ku muvuduko munini cyane kugira ngo buzuze amazu vuba mu buryo bwose bushoboka. Imiturirwa itarigeze kubaho niyo izaba irimo izamurwa. Inyubako z'amagorofa 200. Iyi miturirwa izaba iremereye cyane ku buryo hari izaba ipima toni miliyoni. Igisubizo mu kurinda ubu buremere guteza ingaruka bizaba ari ukubaka hari ubutaka bukomeye ku buryo buhagije kugira ngo zitarindimuka. Icyo gihe nibwo noneho imiturirwa izaba ikabaka ibicu bitari ibyo bavuga ubu. Mu gihe amamiliyari y'abantu azaba ategereje aho kurambika umusaya, umubyigana ahantu hose uzaba uca ibintu. Imiryango izaba ibyiganira mu tuzu duto cyane. Uyu mubyigano si cyo kibazo cyonyine, ibura ry'ibyo kurya rizaba ari ikibazo gikomeye. Uyu munsi ahahingwa ku isi hangana nka Amerika y'Amajyepfo yose. Kugira ngo isi itunge miliyari 14 z'abantu bizasaba ko hahingwa ahantu byibuze hangana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika inshuro ebyiri. Amashyamba niyo azabigenderamo bwa mbere. Ibihumbi by'ibirometero kare by'amashyamba bizatemwa kugira ngo haboneke imirima. Gusa bizasaba umwaka wose kugira ngo hahabe imirima kandi ubutaka butunganywe bufumbirwa kugira ngo buhingwe. Ibihugu bifite inzara kandi bizerekeza amaso yabyo mu nyanja n'ibiyaga. Abantu bazaroba amafi hahandi bazakora inshundura zishobora gukura ifi ku kilometero kimwe mu mazi. Mu Bushinwa igihugu cya mbere kiroba amafi menshi mu isi, miliyoni enye za toni z'amafi zizarobwa buri kwezi. Imbaraga zizakoreshwa mu kugemurira ibyo kurya abaturage bashonje zizatangira kugira ingaruka ku bikorwa remezo by'ibanze. Amakamyo 1000 yuzuye ibyo kurya azajya bari mu mihanda ijoro n'amanywa. Kimwe cya gatatu cy'imihanda mu isi izaba ikeneye gusanwa kubera kunyurwamo n'abantu n'ibinyabiziga byinshi. Aha hazabashize amezi 6 yonyine tugeze kuri miliyari 14, ariko isi ntabwo izaba ifite ubushobozi bwo kudutunga. Dukeneye kurya no gutura utanirengagije ko ibibi bizaba bikidutegereje. Iki gihe hazaba hari ibura ry'amazu ritigeze kubaho mu mateka ya muntu. Miliyari 3 z'abantu bazaba badafite aho gukinga umusaya. Abasanzaburi cyangwa se abatagira aho kuba bazaba banirarira mu busitani bwa Leta aho buri hose mu isi. Imiturirwa miremire bikomeye izaba yaramaze kubakwa na za Leta izatuzwamo abantu, ariko nabwo mu buryo bucucitse. Imiturirwa nk'iyi izubakwa ku mpande enye z'isi. Imyinshi izaba yubatswe ku buryo ifite imyenge minini ku gasongero kugira ngo imiyaga ikomeye ibone ahica. Kwa kubaka imiturirwa huti huti no gucuranwa ibibanza bizagenda bigira ingaruka, kuko hari amazu bizamenyekana ko yagiye yubakwa ahantu hatari heza maze nyuma rindimuke. Aha benshi bazahagwa kuko amazu azaba afite ubucucuke bw'abantu, bivuze ko apartment imwe ishobora kuzajya iturwamo n'imiryango 3. Ikinyejana cy'inzimwe ku muryango kizaba cyararangiye. Umubare w'abaturage mu mijyi uzazamuka cyane. Kubaka inzu y'ibiti bisaba byibuze ibiti 100. Kubaka amazu 5 miliyoni bizasaba gutema ishyamba ringana nibura na 1/2 cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Isi izaba yuzuyeho inkovu zo gutemwa kw'amashyamba, kandi igiti siwo mutungo kamere uzashira wonyine. Mu mijyi nka New York ibigo bikwirakwiza amazi bitanga amaritiro y'amazi 3.8 buri munsi. Kuri iyi nshuro abantu bakenera kwiyuhagira no gukoresha amazi muri rusange bazaba barikubye kabiri. Ingingo isobanura ko n'urugendo amazi akora mu ruhombo ruzaba rwarikubye inshuro nyinshi mu mpombo nazo zishaje. Aha impombo zizatangira kujya ziturika amazi yamaze gukoreshwa, n'ayanyura mu mpombo atangira kwivanga n'atarakoreshwa. Amazi akoreshwa azatangira kwandura bikomeye. Ibura ry'amazi meza rizatangira guteza indwara za hato na hato mu isi. Indwara zacitse mu isi zizatangira kugaruka. Kubura amazi meza kizaba icyorezo cya mbere cy'uko kwiyongera kw'abatuye isi. Uyu mubumbe dutuye ufite amazi menshi cyane, kuko amazi agize 70% by'ubuso bwose bw'isi. Gusa menshi muri aya ni amazi arimo umunyu atakoreshwa mu gihe uyu munyu utakuwemo.
gatatu ku ijana by'amazi yose afungiye mu rubura n'ibibuye by'amazi ku mpera z'isi. Ubundi tubeshejweho na rimwe ku ijana by'amazi ari ku isi. Amazi kuri ubu afatwa nk'isoko idakama mu bihugu bikize, iki gihe azaba ari umutungo w'agaciro ntagereranywa. Uyu munsi mu bihugu bikize, umuryango umwe ukoresha litiro 870 z'amazi mu koga, gufura no koza ibyo kurya n'ibikoresho byo mu gikoni. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kimwe cya gatatu cy'aya mazi bayuhira ubusitani. Iki gihe aya mazi azaba ari akahise. I Londres, miliyoni 12 z'abaturage batunzwe n'amazi ava mu nzuzi. Mu nzuzi, ibiyaga n'inyanja, igipimo cy'amazi kizamanuka ku buryo amazi azatangira guhagarika ingendo. Ibigo bikwirakwiza amazi bizakunda gutangaza kenshi ko amazi ari bubure mu bice bitandukanye by'ibihugu. Abanyamerika bafite umuco wo kumena 40% by'ibyo kurya bahaha. Kuri iyi nshuro, buri kintu cyose kiribwa kizaba ari icy'agaciro mu gutunga miliyari 14 z'abantu. Hazatezwa imbere ibihingwa bidakenera amazi menshi. Mu malaboratwari yo mu Bushinwa bazakora ibigori bikuzwa n'utuzi duke cyane. Ubwiyongere bw'abantu buzatuma hakoreshwa ingufu nyinshi z'amashanyarazi, kandi havaho hashobora kutaziyongera. Muri Amerika y'Amajyaruguru uyu munsi barimo kongera umubare w'ingomero z'amashanyarazi bafite, gusa bazategereza imyaka 10 kugira ngo zitangire gutanga amashanyarazi. Mu gutegereza, amakara gakondo niyo arimo kwibandwaho. Mu Bushinwa buri cyumweru bakora santarale enye z'amakara gakondo. Amerika y'Amajyaruguru nayo irimo irabigenza uko. Amatara y'ahantu hatarara abantu azajya azimywa mu ijoro. Isi izaba igowe cyane no gukemura ibibazo bya miliyari 14 z'abaturage bayo. Mu myaka 5 yonyine, ibigo byinshi bizatangira kubona ingaruka z'umusaruro muke w'ubuhinzi. Muri Amerika, intambara hagati y'abapolisi n'amabandi izafata indi ntera. Ibihumbi by'amamiliyoni y'abantu bazaba batakigira akazi. Isi izaba ariho hantu habiho gutura. Kubera izamuka ry'ibiciro ku masoko n'ihananuka ry'ubukungu, urugomo ruziyongera cyane. Abantu bazajya biba amazi nk'uko batobora amaduka uyu munsi cyangwa amazu. Umutekano w'abantu uzaba uri mu kaga. Kubera ingamba zikomeye zo gushaka amashanyarazi, ikirere uyu munsi kirakomeza kwangirika. Mu Bushinwa, 75% by'amashanyarazi aturuka ku gutwika amakara gakondo. Ibyotsi bisa n'ibitwikira izuba. Iki gihe bwo biziyongera kuko gushaka amashanyarazi nabyo biziyongera. Muri Amerika, ibyotsi biturutse mu Bushinwa biziyongera ku iyanduzwa ry'ikirere cyaho bikorwa na miliyoni 5 z'imodoka zo muri California honyine. Ikirere cya California kizijima mu minsi myinshi. Aha naho indwara z'uruhumekero zizaba ari nyinshi. I Londres naho ingaruka zizaba ari nyinshi cyane. Mu 1952, I Londres hapfuye abantu 12,000 kubera kwijima kw'ikirere n'ibyuka bibi. Kuri iyi nshuro hashobora kuzapfa abarenze aba. Imwe mu mitungo kamere y'uyu mubumbe izaba irushaho kugenda ikendera. Inzego z'igisirikare zifite intwaro ziremereye nizo zizaba zirinda amavomero mu rwego rwo kuhacungira umutekano, kuko amazi azaba ari imari ikomeye. Imiryango mu bihugu bikize izabeho n'amazi amasaha make ku munsi. Imijyi minini nka Los Angeles itunzwe n'amazi ava mu ruzi rwa Colorado, kandi si wo mujyi wonyine Colorado itunze. Gusa iki gihe abitunze baziyongera cyane, kuko abarenga 25,000 baturutse mu mijyi itandukanye hirya no hino bazaba barimo bagira uruhare mu gukomya uru ruzi. Uyu munsi hari inganda zishinzwe gutunganya amazi arimo umunyu agahindurwa amazi meza abantu banywa. Uyu munsi abantu badutwara amazi menshi ni abahinzi buhira imyaka. Abahinzi bo mu mijyi izwi nka Los Angeles buhiza amazi aturutse mu ruzi rwa Colorado, bakabifashwamo n'urugomero runini ruzwi mu isi rwitwa Hoover. Gusa iki gihe urugira amazi agezeho muri uru ruzi rwa Colorado ntiruzaba rusiba kumanuka. Mu Misiri, umujinya uziyongera no kureba na Ingwe kubera uruzi rwa Nili. Uyu munsi hari ibihugu 9 bibeshejweho na Nili mu birebana n'amazi. Kuko Misiri ari cyo cyerekezo cy'uru ruzi, buri gihe yumva ariyo ntare mu ishyamba niba Nili ari ishyamba. Iki gihe Misiri ishobora kuzarashisha bya roketi urugomero rwa Merowe ruri mu majyaruguru ya Sudani rutangira amazi ya Nili. Ahantu hose mu isi amoko y'amafi azaba yaramaze kuzimira. Mu rwego rwo kuyasimbura, uburobyi buzaba bwarateye imbere ku buryo hazaba harakozwe ubwoko bushya bw'amafi burenga miliyoni, ariko ntabwo buzaba buhagije ngo budutunge turi miliyari 14 mu isi.
abantu benshi bazahungira mu bihugu bigifite ibyo kurya n'amazi. Uyu munsi umubare w'abimukira bambuka inyanja bajya Burayi urakomeza kuzamuka, ari nako benshi bahasiga ubuzima. Iki gihe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika birashoboka ko zizavuga ko zimaze kuzura abantu. Umusaruro w'ubuhinzi uzaba warabaye agatonyanga mu nyanja. Nyuma y'imyaka 7 tubaye miliyari 14 mu bice bya Afrika yo hagati, ni ukuvuga hano dutuye, abantu bashobora kuzahunga bajya gushaka amazi. Bazabita impunzi z'amazi. Mu bihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, imiturirwa izaba imeze nk'amashyamba yegeranye cyane kandi hacyuzuye amashantiye y'ubwubatsi. Gusa ibura ry'amazi n'amashanyarazi bizageraho bica intege ubwo bwubatsi. Ibura ry'aho gutura kizaba ari kimwe mu bibazo by'ingutu. Mu mihanda ubuzima buzahinduka cyane. Nyuma y'imyaka myinshi hari umubyigano w'amamodoka mu mihanda, za Leta z'ibihugu zizabuza abantu kugenda mu mamodoka yabo ku giti cyabo, abantu bategekwe kugenda mu mabisi rusange, ku magare no kugendesha amaguru. Amasoko atanga ingufu z'amashanyarazi nayo azaba yarahindutse. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zubatse amamiliyoni abarirwa mu 10 y'amasantarare y'ingufu za nikeleyeri yo gutanga amashanyarazi. Gusa ayatanga 25% byonyine by'amashanyarazi Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikenera. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zinifashisha imirasire y'izuba. Amagana y'ibirometero kare mu butayu bwa Arizona byuzuye za pano solaire zicanira Amerika. Ibindi bihugu bikize nabyo byifashisha iby'isi itangira ubuntu, umuyaga. Gusa hano kugira ngo ucanire ingo 10,000 bisaba kuba ufite tribune cyangwa se bya byuma byikaraga bitanga umuriro uva ku muyaga, nabyo byagusaba kuba ufite 10,000. Gusa ikibazo cy'uyu muriro ni uko hari igihe izuba ritava cyangwa se umuyaga ntuhuhe. Igice kinini cy'aya mashanyarazi akoreshwa mu mijyi. Muri iyi si ya miliyari 14 z'abantu, imijyi izaba aricyo gisubizo cy'ingenzi ku bibazo. Gusa amazi azaba akiri ikibazo cy'ingutu ahantu hose. Muri Amerika, umujyi wa Los Angeles wonyine ufite inganda zirenga 10 zikura umunyu mu mazi awufite kugira ngo abashe kunyobwa no kwifashisha bisanzwe. Gusa amashanyarazi akenewe ngo izi nganda zikore azaba yarashize. Amazi asanzwe arimo umunyu uzagumamo nyine. Mu byaro nabo bazatangira gukorwaho n'ikibazo cy'amazi. 2/3 by'amazi yose yo mu isi akoreshwa mu kuhira imyaka mu buhinzi. Amasoko akomeye y'amazi azagenda kamimwe kuri imwe. Mexico ituwe na 36,000,000 z'abaturage. Mu bushyuhe bukomeye abaturage bazakamya cyane ibirombe n'ibinogo by'amazi bafite. Uyu munsi mu Buhinde hari ikibazo gikomeye cy'ubushyuhe bukabije, ariko hari abantu barimo gupfa kuko batabona amazi mu buryo bwihuse. Inyubako zizagenda zihirima imwe kuri imwe nyuma y'uko amafondasiyo akakaye bikomeye. Ibi nabyo bizateza ubuhunzi. Ibyaro byo ku isi abantu bazagenda babishiramo kubera kubura amazi. Imipaka yose y'ibihugu byo mu isi izaba yuzuye habiswe impunzi z'amazi. Hari abazajya mu mihanda bigaragambya basaba amazi. Ubucuruzi buzahagarara mu bihugu bitagira amazi. Imiturirwa myinshi yubatswe nyuma y'ubwiyongere bwacu izaba yarabaye nk'ubutayu. Noneho imigezi imwe n'imwe izaba yarakamye burundu. Imirima yari icyizere cy'uyu mubumbe izaba yarumagaye. Abahinzi bazaba basigaranye igisubizo kimwe cyo kugenda bakajya hariho hose haboneka amazi n'icyizere. Ahari amazi azaba yanduye cyane biturutse ku mafumbire n'inyongeramusaruro zatewe mu mirima ikabura amazi. Amazi yo kunywa icupa rizaba rigura $7. Aha amazi azaba ahenda kurusha peteroli. Ikiremwa muntu gikeneye byibura litiro 2 z'amazi ku munsi kugira ngo kibeho. Nyine hatari amazi mu minsi 2 umubiri utangira kumagara. Utihagarika ntubira icyuya, niwo mwuma nyine w'ukuri. Imigezi yose isigaye itemba izaba irimo amazi yanduye. Ifumbire zishyirwa mu butaka nizo zikuza ibyatsi by'ama alge biba munsi y'amazi. Aya ma alge iyo ashaje agapfa atuma amazi atagira umwuka wa oxygene. Iki gihe amafi ari mu mazi adafite oxygene arapfa. Nta n'ibindi byatsi byazamuka ngo bikure. Muri Amerika ya ruguru impunzi z'amazi zizahunga zerekeza ku cyafatwa nk'isoko y'amazi mu isi, mu biyaga bigari. Agace k'ibiyaga bigari muri Amerika ni hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Canada.
hari ibiyaga bitanu bihahuriye byavutse mu myaka 2012 ishize. Byakomotse mu rubura rwinshi cyane rwahashongeye. Iki gihe aha naho nta buhungiro buzaba bugihari. Chicago, Detroit na Toronto nabyo bizaba byumye. Ariko ibi byose nubwo bizaba bimeze uko, hari indi soko y'amazi kandi meza izaba igihari. Bibiri bya gatatu by'amazi meza atari mu munyu ashobora gukoreshwa byibera muri glace polaire cyangwa se muri rwa rubura rukomeye rwo ku mpera z'isi. Kuri cercle polaire ya ruguru cyangwa se ku iherezo ry'isi rya ruguru, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zizajya kumanyura ibibuye binini by'urubura byo kuvanamo amazi akoreshwa n'imijyi yo ku mpande nka za San Francisco na New York. Aha ubuzima bubi buzaba bukomeje ku mamiliyoni y'impunzi zagiye gutura mu biyaga bigari muri Amerika. Uduce cyangwa se amakaritsiye y'amazu y'amahema azaba ari menshi iki gihe. Ubwiyongere bwacu buzaba bwarateje ubuhunzi bwa mbere mu mateka y'ikiremwamuntu. Muri Afrika mu myaka 35 hazaba harapfuye miliyari y'abantu. Imijyi minini mu isi izaba ituwe na miliyoni zitari munsi ya 35 z'abaturage buri umwe. Mu ijoro iyi mijyi izajya igaragaramo amatara make cyane, ahandi hose ari mu icuraburindi. Ubukungu bw'imijyi itegereye amazi buzaba bwararangiye. Inzara izaba yarahitanye amamiliyari y'abantu. Umubumbe ntuzashobora gusubiza ibibazo byacu. Nyuma y'imyaka 35 tubaye miliyari 14 z'abantu ku isi, abantu bazaba barapfuye, abandi batakiri mu byabo. Abatuye isi bazagera aho babe miliyari 4. Bizasa naho isi itangiye bushyashya. Mu nyanja n'ibiyaga amafi azatangira kongera kuvuka buhoro buhoro nyuma yo kumarwa n'uburobyi burengeje urugero. Amashyamba azongera kwigarurira ubutaka yari yarahoranye mbere y'uko abahinzi baza ku isi. Ku nshuro ya mbere nyuma y'imyaka ibarirwa mu binyacumi, imigezi izongera gutemba ifite amazi y'urubogobogo, idaciwe intege no kuhira imyaka cyangwa kwifashishwa n'abatuye imijyi minini. Gutekereza cyane ku isura y'iyi mibereho ni imwe mu ntwaro zikomeye zifashishwa mu guhamagarira abantu kuboneza urubyaro no kubyara bake. Izi ngaruka zose nubwo zitagera kuri urwo rugero, ariko umuvuduko w'ubwiyongere dufite uragaragaza ko bishoboka rwose ko twazikuba kabiri mu myaka itazwi nihatagira igikorwa ngo kwiyongera kwacu bihagarare. Kuva mu mwaka w'1970, Leta y'Ubushinwa iyo yashyizeho politike yiswe One Xishao. Iyi ni politike yo guhamagarira abantu gushaka bakuze ku buryo mubyara rimwe mugahita mucura rwose. Mu 1979 bwo hatangijwe politike yo kubyara umwana umwe. Politike yanavuguruwe mu 2013, aho buri muryango usaba kubyara umwe wenyine ntakurikizwe mu rwego rwo kugabanya ubucucike bw'abantu. Usibye ko iyi politike yaje guhagarikwa mu ntangiriro z'uyu mwaka 2016, ubu Abashinwa bakaba bemerewe kubyara abana barenze umwe. Ikiri ukuri ni uko uyu munsi amamiliyoni y'abantu yicwa n'inzara mu isi. Imijyi myinshi ifite ubucucike bukabije kandi ubukene ntibusiba kuzamuka. Mu myaka igiye kuza, ibibazo bishobora kuziyongera, ariko bishobora no kutiyongera hafashwe ingamba zo kugabanya ubwiyongere bwacu. Benshi bemeza ko ibiganza by'isi byuzuye ku buryo idakeneye abandi bantu, nyamara abaturage ntibareka kwiyongera umunsi ku wundi. Nitwa Ismael Mwanafunzi.